Abanyamakuru, APR yari afite umwanya wa mbere amasegonda 30. Siraje yagenewe inkweto, ntabwo yagenewe umubiri. Siraje yagenewe inkweto, ntabwo yagenewe umubiri. Ugiye kuvanga ibintu, urishyuza 5000, ufite ubushobozi bwo kuza Stade Amahoro wishyuye 5000. Muri Rayon Sports se twe turibanza tukanikurikira, ntuzatwigane kuko ntabwo turi ku rwego rumwe na APR. APR iraye ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere. Wabibonye? Nabibonye, si bakinnye sa APR inzu umupira. We wagura abakinnyi ngo miliyoni z'abanyarwanda zirahiye. Abakinnyi babaswa twababonye. Uramanga uragakanda kuko icyizere nabahaye n'icyaraje amasinda. None se kubera iki? APR irabacitse. Iracitse, iraye ku mwanya wa mbere. Kuko ushoboye nta kibazo. Bawuraye. APR iraye ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere. Wabibonye? Nabibonye, si bakinnye sa APR inzu umupira. We wagura abakinnyi ngo miliyoni z'abanyarwanda zirahiye. Abakinnyi babaswa twababonye. Si baraye ku mwanya wa mbere se? Ni ukuvuga ngo rero icyo twashakaga ni inota rimwe kandi turarimo. Mwebwe mumeze nk'aho mutsinze. Turanatsinze, ariko naje mwana mbasanga hanze mu migina. Twebwe turanatsinze, si inota rimwe se? Umwanya wa mbere sa APR ntabwo yagombaga gutsinda ikawuraraho. Ubu si uriho. Mwana imanga bari bari hasi gusa, twebwe ni amahirwe twiburiye. Ubwo twagize murakizi, twagiriwe ku mukinnyi wa umukino w'Amagaju, tuvunikisha umwataka wacu, umukinnyi wa mbere mu Rwanda ubu tuvugana, wa bita Fari. Nta n'uzamusimbura. Na oya, nta n'uwo bazanabona. Azaba top scorer. Asigaye imikino irenga 10. Ngo iki? Nta n'undi mukinnyi uzapfa gutsinda biriya bitego. Nubwo ari mu mvuna azaba top scorer. Nubwo atabawe. Nubwo ataba top scorer mu Magaju cyangwa muri Bugesera. Iyi ntabwo azafa i Kigali. Nta top scorer uri i Kigali. Ubu tuvugana nta top scorer ndi kubona i Kigali. Ziriya miliyari nta top scorer iri. Utatubwira ariko gusa nibarya amafaranga yabo kuko bari mu kazi. Nubwo umuntu ajya mu kazi agacuruza ntagire ikintu acuruza, ariko aba yakoze. Bivuga ngo rero twebwe abareyo turishimye, turanezerewe. Reka mbanze mbasubize mu buryo bworoshye, turiwe tuvuga amagambo menshi. Mwamenyera APR yaragiye ku mwanya wa mbere muri iyi faze renda rituru amasegonda 30. Mbajije mwebwe abanyamakuru, APR yari afite umwanya wa mbere amasegonda 30. Sasa rero ujya kuvuga ngo uri Club Giant, guhera ku byo ufite mu ntoki ugiye gusangiza abafana ba ekipe yawe, sibyo? Club Giant ntabwo ari amagambo ugenda ubunza mu muhanda unyuze hose ngo mimi kwa Club Giant, wale ni wagombaniya gori. Bro, kuba wagombaniya gori ngiye nkaba nicaye aho ndi ubu ngubu ntabwo binteye ikimwaro, ahubwo uwiyita intare kandi nzi ko nta ntare y'umweru n'umukara ibaho, sibyo? Mbere yo kwiyita izina ry'ibanze urebe igisimba wisanishije nacyo. Ese koko ufite ubushobozi bwo kuba wanakubita imbeba yagusanze mu nzu? Yari yavuze yuko uwitwa Jibril Watara ndetse na Hakimu Kiwanuka bari bamaze guterekamo ibitego, none Watara yazengurutse ikibuga cyose birangagera ubwo amusimbuza Mamadusi naho birananirana. None se ubwo nta kintu wavugaho ngaho? Ese ubu wajya guhiga inyamaswa ntambwe ufite, iyo nyamaswa wayifatisha iki? Niba hari umuntu wari uri hasi uyu munsi nimero 10 wapi, ariko nuko miliyari na miliyoni 200 bakoze ibyo biceri iyo babishora mu baturage bakareba icyo babikoresha kweli byari butwara iki? Mimi ni Club Giant ewana, wachezaji 11 wangu wote nitashinda bao 4-0. Sawa, ajya urabitsinda mu magambo, ajya no kugira ajya no kugira yahinduye izina ngo ni ine ngo gupandisha nitayitwa bao 4 kupandisha juu mugenera ubutumwa. None se Ferdinand, ubwitabire bw'abafana ba Rayon Sports babaye bake muri stade, ariko hari abo dusanze hanze bari kwiramanta bavuga ngo bishyuye amatike kare, ngo birwa babazengurutsa stade ngo barebye igice cya kabiri cyonyine. Aho ibyo bintu byakubaye? Serivisi y'uyu munsi iri hasi nk'imodoka yapfumutse amapine. Urumva? Ikindi cya kabiri, gufata igice cyo hasi ukishyuza amafaranga 5000, wowe ubwawe urabizi ko utari muri forume, sibyo? Urabizi ko umureyo nawe Iyo atamerewe neza ntacyo yagupimira. Urangije ujya kuvanga ibintu. Urishyuza 5000 ufite ubushobozi bwo kuza stade Amahoro wishyuza 5000. Uri Rayon Sports se? Twe turibanza tukanikurikira, ntuzatwigane kuko ntabwo turi ku rwego rumwe na APR. Bari batangaje bafite amafaranga, turumvikana. Bafite buri kintu cyose. Ariko amafaranga uburyo bayakoresha mu zero. Bari batangaje ko amatike azurira akazamuka akagera kuri 5 naho mu myanya yo hejuru, ariko byarangiye iyo faveri ibayeho. Ubwo se urumva batagomba kwitaba? Ari faveri bro, ni faveri si iyo babizamura byari kugurwa nabi. Ikindi cya kabiri, abafana ba APR mwihangane uyu mwaka ibyo kuvuga ngo umutoza, none umutoza ajya mu kibuga agakina. We mukinnyi kuba wikorera kugira ngo izina ryawe urimurike, nujya gukina ibintu bitabara urimo urahima umutoza cyangwa wowe urimo kwihima. Nibicare biyige barebe uko umutoza atoza ikipe, sibyo? Ibyo uvuga ngo urimo urakina nabi ngo ni impamvu z'umutoza. Umutoza akazi ke ni ugukora kandi agahembwa, ntateze no kwirukanwa amasezerano yatarangiye. Yes. Uko ubonye ikipe ya Rayon Sports ikina umupira, iyi match yari yo ya nyuma cyangwa se yo gukonfirima igikombe, ikipe ya Rayon Sports urayiha amahirwe angana gute na nyuma n'imikino 10 ibura? Urayiha amahirwe angana iki yo gutwara igikombe? Bigeze kuri 70% si ubwo naba mbeshye, ni ibintu bitarimo ibikabyo. Ni ukuvuga ngo Rayon Sports ikisabwa ni iki? Buri mukino ijya ibara ko iki gikombe bazatwara kiri muri stade. Turumvikana? Bajya bakina batekereza ko muri tribune hicaye igikombe cya shampiyona, kandi ntabwo njye nshaka icy'amahoro kugira ngo uzamenye. Wenda kamahoro nakiyunyuguza, ariko mbere na mbere bro, iki gikombe ndakinyotewe kuko ninjye muntu urya ibintu byamvunnye, ninjye muntu urya ibintu bitarimo umusifuzi, ndashaka kuzasohoka nemye, sibyo? Noneho nkabereka ko hanze nta mugongo uheka imbata ubashyo. Biramahira Bedi wamubonye gute? Yakoze ibyo yagombaga gukora nyine, ntabwo ari rutayizamu tipiko, icyo kintu tujye tukimukunda. Ntuzajye gufata umuntu utari nimero 9 tipiko ngo ujye kumusaba iby'umwataka. Yakoze ibyo abashije, sibyo? Kandi kuba atabashije gutera mu izamu, ese bo bari bahanganye w'iryo zamu ryacu yariteyemo? Ese niba warebye uwawunahunye imbere y'izamu ry'undi ninde cyane? Hagati yanjye na adversaire. Mujye mu banyamakuru bari ariko mujye muvugisha ukuri. Umuntu amubaza mukanga umupira ugitangira ikipe ya APR yari iri hejuru, ubona ko iri kwataka mu buryo bukomeye. Yagiye hejuru iminota ingana. Ariko mu gihe cyo minota nka 20 twabonye yagezemo. Noneho bitangiye kuba noneho yageze muri minota wabonye umunzani kuva ku minota 15 ya mbere kugeza match irangiye, wabonye umunzani wahengamiye. Let's go tugire vuba man. Urebye nko mu gice cya kabiri umunzani wagomba guhengamira kuri Rayon Sports. Kutinya kuyivuga mu izina sari cyo mupfa. Ayabwo we tanga amanota hagati ya Rayon Sports na APR, ni bande berekanye umukino mwiza? Rayon Sports yogeje amaso y'abafana kabisa. Sinikunze, nta marangamutima arimo n'ikimenyimenyi. Abakinyi ba APR baguye inshuro zingahe nta muntu bakoze. Ariko ngo byarangiye n'abafana ba APR batangiye gufana Rayon. Bagomba kuyifana nose ko turi abaganga b'amaso. So buri muganga w'amaso ukajya ku muntu uvura kinyarwanda kujojobezamo nyirabarasanye. Bizi neza ko ngiye doctor ngomba kukogereza amaso gataha ukeye. Ubu hari umuntu uyu munsi ufana APR utari bwambare rinete bro. Kuko namuvuye amaso bihagije. Sibyo? Ibyo kumbwira narababwiye ngo nubwo nabangenza akaguru kamwe kandi kari kumbago kaziritse. APR kunyura kuri iriya ntebe bizakoze. Ferdinand, performance ya Muhire kuva yabaye gute? Uriya n'ubundi ni ibihe bye, n'ubundi iteka ryose azaruriye. Uriya nubwo yavunika akamara amezi 5 ari hasi yabyutse. Aza kandi gukomeza sha akuze guhabwa ingabo ngo uziyobore wowe. Gutorerwa kuba kapiteni wowe utekereza ko ari nupfa kwizana. Urabiharanira ukabivunikira. Sibyo? Abandi niwe ba vice capitaine, ariko bose wa Rayon Sports mu kibuga ni Muhire Kevin. Mu gihe adahari nyine tuzastragoringa nkuko wabibonye. Sibyo? Nta muntu utazi sabu ya Muhire Kevin. Ubwo waba uri impumyi urebesha ijisho rimwe. Yo. Bambwirire. Oya, nibisanzwe. Oya, nuko bisanzwe nyine nuko tubikora twebwe. Ariko noneho hari abantu bavuga bati Fred nawe umuriro ni mu ntoki. Ngewe nimero yanjye ni 078 2 6 utarayisoza. Bivuge neza turashaka akanyenyeri wawe. Ya, nimero ya amazi kuko isezerano watanze waririnze. Yego. Umwanya wa mbere murawutahanye. Iri jambo ndanarisubiramo mu nubwo ndi butahe. Narari naha kuko ari ibinyamakuru ushaka kujya gusura. Asubiramo iki wa? Banza uvuge nimero yawe. Asubiramo iki wa mukene? Ni 078 2. Nta nimero ugira. 6 2. Uravuga nimero yawe nta telefone ugira. Afite telefone ya 20 078 2. Nta telefone ugira. 6 2 8. Nta telefone ugira. Tanga discipline. No. Oya, ariko se Tanga discipline. Waza wisize Vidal. Ntabwo bishoboka. Umva ngira ikintu mbabwira. Umwana wese wambariye ipantaro ya se ntabwo yikanze yabaye umugabo wa nyina. Kandi ikindi kimwe, umwana akina n'amabere ya nyina ntakina n'amabye ya se. Uri kumva? Wowe icara utawe. Wowe wicara utawe. Wa mwana. Yisize irangi. None se Nyabarongo, icyo wamamagara cyose ndacyumva. Waje uzi ko ugiye kuri aho mwanya wawe. Ntabwo naje nzi ko ngiye kuri aho. Ikipe irakunaniye utaje. Ikipe ntabwo yananiye. Kandi ifite umutoza ihemba. Ifite umutoza ihemba. Ikipe yananiye. Kandi ifite umutoza ihemba. Ariko numvise ahembwa na Rayon Sports. Ahembwa na Rayon Sports. Ntabwo ibyo byananiye. Bafite umutoza bahemba. Ntabwo ubushobozi nabo Siraje yagenewe inkweto ntabwo yagenewe umubiri. Siraje yagenewe inkweto ntabwo yagenewe umubiri. Aperi yaje izigwishe gutsinda rero nibura bitatu kubera imvune nari mfite yaje yiteguye ngo yaravunikishije umuntu yaba atabasha gufura n'ikariso yambaye.